Dorcas, ubwo urugamba rwo kubohoza Vestine ngo atandukane n'uriya mugabo umubangamira rugeze he koko? Urugamba rugeze mu mahina. Ese ubwo Dorcas, iyo witegereje umuntu wenda ari abaki batuma Vestine yatandukana n'umugabo? Iminwa y'abadukwenaga. Ese Dorcas, igihe yakubitaga Vestine, iyo mumufatanya mukamukubita, si mwari kumutsinda? Ntajya ntsindwa, ntananirwa. Ese ubwo Vestine, njye wanyizeyemo ibiki ku buryo waranabasha uriya mugabo? Nakwizeye mbona kuri muganga. Ariko Vestine, ubwo kuba yarananiye wasanze bimeze bite? Nsanze ntaribeshye. Vestine we, ko nisubiyeho nkanabahumuriza, ni ikihe kintu mudatinya gukora koko? Sinsiba kumva ijwi ryawe rikunda kunyongorera. Guys, rero turi mu minsi mikuru, munyereke urukundo mukanda ku gasaraba ndetse munakora subscribe, ubundi dusoze umwaka neza. Dorcas, twibwirire, iyo Vestine wabonaga bari kumukubita wabigenzaga gute? Ndagira agahinda. None se ubwo Vestine, igihe wabaga wagiye kubasura agataha ari bukubite Dorcas, yanyuraga mu biki? Aca inzira aho tutazibona. Dorcas, bwira Abanyarwanda, kuva uwo mvuganye na Irene akambwira ko noneho Vestine ameze neza, nsigaye nkora iki? Ugendana ijambo rye nk'intwaro. Ariko Dorcas, ubwo yatekereje kurwanana n'umuntu wamugira inama rwose akabireka? Nta n'uwahindura imigambi ye yose. Ariko namwe murasetsa. Ubwo se mumucunze avuye ku kazi, nta kuntu mwashyira ibiti mu nzira acamo kugira atabona aho aca? Ntawe utambamira inzira ze zose. Zeo Trap, ukimara kubona ko Yampano ahinduye content kandi ko mumaze gukora indirimbo yitwa Samaraya, wahise umubwira ngo uki kuri iriya movie wabonye? Turi international, wibigira personal, Kigali muri capitale, hit turi nayo. Sha, ubwo ndabyumva, ubwo ngubwo wahise umwumvira namwe mukomeza umwuga. Ubwo se musigaye mubigenza gute? Ta ku masaha dukora cash muze, nyuma tukarya ibyana. Ko bikekwa ko nawe wari uhari kuri iriya movie, uburyo yasohotsemo, we wari ushinzwe iki muri iyo movie? Muri iyi movie my jinje ndi main character, chaka Fabian duhindura iyi chapter. Bafana banjye rero, mbifurije kugira umwaka mushya muhire. Mukomeze mu following, munakore subscribe, ndetse mujye no kuri YouTube, hari video nshyashya mba nashyizeho.